Yes, mbasuze cyane rwose. Ni muri gahunda ya post ziba zagiye zivugwaho na benshi, ziba zagiye rwose zitekerezwaho ndetse zigatangwaho ibitekerezo ku mbuga nyinshi zitandukanye. Iyi ni post ya Kiss FM 102.3, yavugaga rwose kuri gahunda ikurikira. Nk'uko mubibona, bavuga ati: "Twiganirire." Ati: "Wumva ari ngombwa ko umusore n'umukobwa bakundana bagomba kuryamana?" Iki ni ikibazo. Ati: "Gukora imibonano mpuzabitsina." Yes, ubwo babishyize mu dukubo mu rwego rwo kugira ngo badusobanurire. Reka dusome bimwe mu bitekerezo by'abantu bagiye batanga kuri iyi nkuru y'uyu munsi. Uyu yitwa Kayumba Valence yavuze ati: "Ntabwo ari ngombwa." Uyu yitwa Tumusenge Josepha, nk'uko mubibona, yavuze ati: "Oya pe." Uyu bamwita Ikuzwe Oji Alade yavuze ati: "Urukundo nyarwo si ukuryamana imburagihe, ahubwo gutegereza igihe cya nyacyo nibyo sawa." Uyu yitwa Gilbert Ola Androna ati: "Ni ngombwa da." Ahita ashyiraho na emoji hariya yatangaye. Uyu bamwita Uwiduhaye Hasani yagize ati: "Hari igihe bitaba ngombwa, umva ndagaswi." Uyu rero bamwita Niyo Nkuru Yasini yavuze ati: "Ibyo ni uburenganzira bwabo, ikindi kandi gusambana ni icyaha, utwo tuntu twanyu tuzacika utundi Imana iduhome mutubure, mwakwirinze mwantama mwe." Uyu yitwa Robert Oji ati: "Si ngombwa kabisa." Uyu nguyu we bamwita Irambona Etienne, ari nacyo gitekerezo cya nyuma tugiye kurangirizaho, yavuze ati: "Ni ngombwa ko abakundana birinda gutangira ingeso yo kuryamana mbere ya mariage, kuko iyo bidakunze bakomezanya, kuko bibaho, bagira ibikomere cyane ahanini ku ruhande rw'umukobwa. Ikindi, umukobwa watangiye kwemera kuryamana n'umusore batarabana, biragoye ko umusore yazamugira mama w'abana be igihe yaba agize igitekerezo cyo kurushinga. Decision, urukundo rwa nyarwo ntabwo rugaragarira mu bikorwa nka biriya." Reka dusoreze ku cya nyuma, yitwa Adeline Official ati: "Okay, njye uko mbyumva byaterwa n'uko byumvikanye, ariko ndi kumva yazategereza kugeza abonye uwe nyawe, kuko ntabwo muba muzi ko 100% ari uwawe, kandi ndibaza ubwiye boyfriend wawe mushyashya ko wabikoze atabikunda." Murakoze cyane. Ni Fly TV Rwanda, stories ziba zagiye zivugwa hirya no hino, inkuru zitandukanye zagiye zigarukwaho na benshi, tuba tugira ngo tuzibasangize kandi zidasanzwe. Murakoze cyane. This is Fly.